Every day, late at night, not okay. All I Ufitiye inkuru, bro, va muri telefone. Wowe na story zawe. Rero kubwira umugabo wanjye yashyushye ngo arashaka ngo Chris Brown ngo mu bukwe. Oya. Ni ukuri kw'Imana, nimba yarashatse umugabo w'umuhanzi ntabwo mbizi, ariko njye namubwiye njye cyakoze. Nagira ngo ni n'umuhanzi, ntabwo ajya kuririmba. Araririmba se gusa, arabyina, akandirimbira, akagira gute, akanterura, nawe mbese nitwe twatomboye muri ubu buzima. Ariko buriya ikintu ni cyacyo, natwe ntabwo turi babi, tugomba ku Nawe mukwiranye pe. Ah, nawe Iyi- ubwo muraberanye. Yego, turaberanye, ariko Bobo aratuje ukuntu Eh, nyine. aratuje. Ntabwo Cyakoze. ameze nka boyfriend. None se yashakana n'umugore nkawe w'umusazi? Sindi umusazi. Uri umusazi, Bobo, urashaka nawe asare, rero urwo Wowe rugo ntabwo uri ruzajya umusazi.